amashuri, ibitaro, imihanda, amasoko ndetse n'ibindi biri mu cyiciro kimwe bifite izina byihariyeho, ibikorwa remezo. Niba ndaba nishe ikinyarwanda mumbabarire, ariko reka n'iki nk'iki gikorwa remezo, isuku. Ese utekereza uko byaba byifashe ibyo bikorwa remezo nk'amashuri, ibitaro, amasoko ndetse n'ibindi biramutse bibuze isuku? Ntibyamara kabiri ibi mbivuze mbihagazeho n'amaguru yombi. Ibihugu bitandukanye ku mugabane wa Afurika birakataje mu kwimakaza isuku mu rwego rwo kurinda no gusigasira ibyagezweho. Gusa kandi nubwo bimeze bityo, hari ibindi byasigaye inyuma nk'ikote bitarasobanukirwa neza akamaro k'isuku, aho usanga batekera bakanacururiza ku mihanda yo mu mijyi ndetse ugasanga byarabaye umuco wimakajwe. Nyamara ibikorwa remezo ibyo ari byo byose igihugu cyaba gifite nta suku, byose binduka zero. Reka tuviyo twirasire ku ntego, tuze tumurika ibyo twakoreye mu ruganda rw'ibyegeranyo. Icara urambye maze wiyumvire imijyi 10 ya mbere muri Afurika yamaze gutererwa vi ku kijyanye n'isuku. Kanda subscribe bityo dukomeze twiyubakire ubwami bugari bwa Rugwiro. Niba kandi ukunze iyi video, ibuka gukoza igikumwe cyawe kuri like. Nge nitwa Obedi Rugwiro, nguhaye ikaze. Ntibikiri ibanga, abamaze kutumenya baratwirahira. Icyanzu.com, igisubizo kuri buri wese wifuza ibikoresho byiza bya electronic 99% byiganjemo iby'aba content creators, kuko twiyemeje kubashyira igorora. Tugufitiye ibikoresho byiza bituma utandukana n'ibibazo by'amajwi, birimo microphone z'ubwoko bwose, zaba iz'imigozi n'izitari iz'imigozi. Ab'amashusho namwe ntitwabarengeje ingohe, kuko tubafitiye ibikoresho bitandukanye bituma utandukana n'ibibazo by'amashusho. Muri byo twavuga nka camera stand, phone stand, ring light, gimbals, amatara ya kamera ndetse n'aya telefone. Kandi ibi byose biri ku giciro gito mu buryo budasanzwe. Agarushyo kandi waba uri Kigali cyangwa se uri mu ntara, ibikoresho tubikugizaho mu buryo bworoshye kandi bwizewe. Si ibyo gusa, kuko tugufasha guhitamo ibikoresho ukeneye bigendanye na content yawe ukora. Serivisi dutanga ku Cyanzu.com ni serivisi utasanga hano ndabarahiye. Sura website yacu ni www.icyanzu.com maze wihahire, cyangwa se uduhamagare kuri 0788 42 11 33. Wanadusanga aho dukorera ni Kigali mu mujyi, munsi y'inyubako yo kwa Makuza. Hamwe na Icyanzu.com tugukorera umuti. Nk'ibisanzwe ntabwo bitinda, turahera ku mwanya wa 10 tumanura. Ku mwanya wa 10 turasanga umujyi wa Dar es Salaam, yuka umurwa mukuru w'igihugu cya Tanzania, gituwe na miliyoni zisaga 36 z'abaturage. Umujyi wa Dar es Salaam ni umujyi munini cyane kandi ukeye, nk'uko leta ya Tanzania ibyemeza. Amabwiriza agenga ibungabungwa ry'ibidukikije arubahirizwa, ikaba impamvu nyamukuru ituma uyu mujyi usa neza, ukaza ku rutonde rw'imijyi 10 ifite isuku muri Afurika nzima. Dar es Salaam ni umujyi uherereye ku nkengero z'inyanja y'Ubuhinde, ibyo bikarushaho kuwugira umujyi uteye amabengeza. 1/2 cy'umujyi wa Dar es Salaam kigaragiwe n'ibiti bidahwema guhundagaza amahumbezi kuri uwo mujyi, ibyo bikagabanya umwuka mubi mu kirere, oxygene ikiganza. Umwanya wa 9 turasanga umujyi wa Kumasi. Kumasi ni umujyi ubarizwa mu gihugu cya Ghana, gituwe na miliyoni zisaga 34 z'abaturage. Uyu mujyi wa Kumasi si wo murwa mukuru w'igihugu cya Ghana, kuko mu busanzwe umurwa mukuru w'igihugu cya Ghana witwa Accra. Gusa umujyi wa Kumasi urusha Accra isuku, ibyo bikawugira umujyi wa 9 mu mijyi 10 ifite isuku ku mugabane wa Afurika. Umujyi wa Kumasi wahimbwe izina Edeni biturutse ku bwiza bwawo n'indabyo ziwukikije. Ni umujyi uherereye mu gace kamwe ko muri Ghana kazwi nka Ashanti. Abaturage batuye uyu mujyi bashyira imbaraga nyinshi mu gutuma uhora usukuye, ibyo bigatuma ugumya kuba umujyi w'icyitegererezo. Ku mwanya wa 8 turasanga umujyi wa Nairobi. Nairobi ni umurwa mukuru w'igihugu cya Kenya, gituwe na miliyoni zisaga 55 z'abaturage. Ni umujyi ucumbikiye amagorofa y'akasamutwe, amwe meza kandi maremare ndetse akeye. Nairobi kandi
ni umujyi uteretse mu kibaya cy'ibimera, umujyi ukikijwe na parike nini kandi nziza. Mu ngendo rusange zisanzwe, abaturage batuye mu mujyi wa Nairobi bakunda kugenda n'amaguru cyangwa se bagakoresha amagare mu kugabanya umwuka mubi mu kirere. Ikindi kandi hari uburyo bwo gukoranyiriza hamwe imyanda hanyuma igashyirwa habugenewe. Ku mwanya wa 7 turasanga umujyi wa Windhoek. Uyu ukaba umurwa mukuru w'igihugu cya Namibia gituwe n'abaturage basaga miliyoni 3. Windhoek nawo ni umwe mu mijyi isukuye kuri uyu mugabane. Ni umujyi utatswe n'uduhanda tunogeye ijisho, ibyo bigatuma unaza akajisho kuri uwo mujyi abona igisa na paradizo. Hari ingamba zitandukanye zashyizweho mu rwego rwo kwimakaza umuco w'isuku muri uyu mujyi, bityo habeho ubuzima bwiza kandi burambye. Zimwe muri izo ngamba harimo gukusanyiriza hamwe imyanda igashyirwa ahabugenewe no guca burundu bya bikoresho bya plastique bikoreshwa inshuro imwe gusa, single use plastics. Ku mwanya wa 6 turasanga umujyi wa Gaborone. Uyu ukaba umurwa mukuru w'igihugu cya Botswana, igihugu gituwe n'abaturage bagera kuri miliyoni 2,500 bisaga. Umujyi wa Gaborone ni umujyi wikosora ku kijyanye n'isuku. Abayobozi babishinzwe bahora bagenzura ishyirwa mu bikorwa ry'ingamba zashyizweho ku kijyanye no gushyira imyanda habugenewe. Ku mwanya wa 5 turasanga umujyi wa Johannesburg. Uyu ni umujyi ubarizwa mu gihugu cya Afurika y'Epfo gituwe na miliyoni zisaga 63 z'abaturage. Johannesburg ni umujyi urimbishijwe n'inyubako zihenze kandi zikeye. Umujyi wa Johannesburg bawita umujyi wa zahabu biturutse ku bwiza bwawo, ariko kandi ukaba ubamo zahabu nyinshi, aho usanga n'ayo magorofa ateretse hejuru ya zahabu zitagira ingano. Meya n'abandi bayobozi b'umujyi wa Johannesburg bategura ubukangurambaga bw'isuku inshuro nyinshi kugira ngo uyu mujyi uhore ukeye, uwugezemo wese akome yombi. Ku mwanya wa 4 turasanga umujyi wa Port Louis, akaba ari nawo murwa mukuru w'igihugu cya Mauritius gituwe n'abaturage bagera kuri miliyoni 1,200,000 bisaga. Port Louis ni umurwa mugari wagutse cyane ubarizwamo isuku ihambaye cyane ko leta ihora igena bije ya buri mwaka kandi ifatika yo kwifashishwa mu isuku y'uyu mujyi. Umwanya wa 3 turasanga umujyi wa Tunis, ukaba umurwa mukuru w'igihugu cya Tunisia gituwe na miliyoni zisaga 12 z'abaturage. Nawe ukinaga akajisho ku mujyi wa Tunis uhita ubona ko nta ruswa uyu mujyi watanze ngo ugaragare kuri uru rutonde. Imihanda yawo ibisukuye neza byahebuje, noneho wagerekaho n'amagorofa yawo meza akeye bikaba ibindi. Mu rwego rwo gukaza isuku mu buryo bwose bushoboka muri uyu mujyi, abaturage bahora bakangurirwa gukoresha amagare n'ibindi binyabiziga bikoreshwa hifashishijwe amashanyarazi. Umwanya wa 2 turasanga umujyi wa Cape Town, ukaba umwe mu mirwa mikuru 3 y'igihugu cya Afurika y'Epfo, ariyo Pretoria, Bloemfontein na Cape Town, ari nawo mujyi turimo kuvugaho. Nk'uko twakunze kubigarukaho, igihugu cya Afurika y'Epfo ni igihugu gihambaye cyane mu by'ubukungu, ahanini biturutse ku mabuye y'agaciro y'ubwoko bwinshi butandukanye bubarizwa muri iki gihugu. Ubwo bukungu rero iyo buhuye n'ingamba zashyizweho zigambiriye kwita ku isuku y'uyu mujyi, niho Cape Town ikatariza mu isuku. Uyu mujyi ugereranwa no mu modo wa Afurika y'Epfo. Ku mwanya wa 1 turasanga umujyi wa Kigali, ukaba umurwa mukuru w'igihugu cy'u Rwanda gituwe n'abaturage basaga miliyoni 14. Abantu benshi ntibajya biyumvisha zimwe muri tekinike u Rwanda rukoresha ngo umujyi wa Kigali uhorana isuku idasanzwe abantu benshi bakunda gutangarira. Isuku ihambaye cyane ibarizwa mu gihugu cy'u Rwanda, ariko cyane cyane mu mujyi wa Kigali, si isuku yikora, ahubwo u Rwanda rwakajije ingamba mu kwimakaza isuku, yaba mu baturage ku giti cyabo n'aho batuye. Hirya no hino ku mihanda yo mu mijyi nka Kigali n'indi mijyi y'u Rwanda hakwirakwijwe udukoresho dushyirwamo imyanda, aho guta ikintu icyo ari cyo cyose mu mujyi wa Kigali cyangwa se mu wundi mujyi uwo ari wo wose, ariko se rihanirwa. Amasashe yamaze kuba amateka mu mujyi wa Kigali, abitwa abazunguzayi bari gucibwa mu mujyi wa Kigali. Ibyo byose rero bikorwa mu rwego rwo gutuma umujyi wa Kigali uhora uri smart. Hari n'ibindi bikorwa bitegurwa na leta y'u Rwanda mu rwego rwo gusigasira isuku,
aho buri wa gatandatu usoza ukwezi haba igikorwa cy'umuganda nacyo gituma umujyi wa Kigali n'ibindi bice bitandukanye by'igihugu birangwamo isuku. Ikindi kandi hari ingamba nyinshi zashyizweho zigamije kubungabunga ibidukikije. Ni naha dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi, tugushimira cyane aho twabaye. Nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye Obed Rugwiro, mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda, naho ubutaha, Imana ibarinde.